Shwadi, kusohotse ugiye? Ndacya ko usohotse ugiye. Ngaho. Ngaho. Ese ni ibiki noneho? Ibi se ni ibiki noneho? Ko numva se utangiye kunsubiramo warwaye? Ko numva se utangiye kunsubiramo warwaye? Ndapfuye none. Ndapfuye noneho. Iki kintu si Ngaho. igisazira? Iki kintu si igisazira? Ubundi ntabwo wagiye ku ishuri? Ubundi ntabwo wagiye ku ishuri? Ndapfuye. Ndapfuye. Neri, wasaze. Neri, wasa. Allo? Umeze fresh se? Sha, nari nkukumbuye kweri. Sha, nari nkukumbuye cyane. None se uri he? Ngo wapfuye? Toka satani. Subiramo neza, ngo wapfuye? Ntega amatwi kugira ngo numve satani. Ehe, kamite mpamagara inshuti yanjye nyibwire. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Allo, Ndekwe? Umva se, Sekarongoro arambwiye ngo yapfuye. Ngenda kubwiye ngo. Nyine ngo ni Sekarongoro wapfuye. Iyi niwe ubimbwiye ngo yapfuye. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha Ngo power. abantu basigaye bapfa bakabibwira abantu ko bapfuye. Yambeshyaga. Rata nanjye nibazaga ukuntu umuntu wapfuye yabyivugira. Rata urakoze. Cyari kinkanze, cyari kinteye ubwoba. Bimeze gute se? None se 100 duteranyijeho 100 ni kangahe? 17. Ureye ikiwerewe, ni 800. Utakumbeshya ni 800, uzarebe na papa umubaze sha, umubwire ko atari 800. Harya mama afite imyaka ingahe? 202. Ngo mama we yapfuye? Oya, ntabwo nabyemera. Oya, niwe mama we, Ndakubwiye ngo ni muzima, agakubita ni mu maso. Muraho neza? Ego. Amakuru yanyu se? Ni meza. Ah, njye nitwa Shwadi, wowe witwa nde? Njye nitwa Munyana. Munyana, wowe? Nitwa Shakira. Shakira, wowe? Nitwa Faida. Mufite utuzina twiza. Aha, none ndashaka kubabaza utubazo dutoya, nimudutsinda murahembwa. Tubaze, nta kibazo. Aha, wowe nyine nakubaza ngo iyo wumvishije ijambo father? Ego koma, si cya gisozi kirekire kinini, niko numva bavuga. Urumva ari umusozi? Njye numva ari umusozi muremure muremure cyane. Aha, merci. Aha, Shakira, iyo wumvishije uburere nyine buba mu Rwanda, weho uzi yuko ari bungahe? Nzi ko ari butatu. Butatu, uburere butatu mu Rwanda, uburere butatu. Aha, akambere? Rwagitima. Aha. Agatare. Aha. N'Agashenyi. Gashenyi, Gashenyi. Ni akarere. Gashenyi, Gashenyi ya mbere. Aha, twagiye hariya ni Faida. Faida, aha, iyo umuntu avuze ngo "Good morning", wumva iki? Mba numva morning. Njyewe ndi kumva ari nka gurude. Gurude uriya indi batwaramo igikoma cy'abana. Cyagaze. Aha. Ubundi igihe nahereye nkutoza, kuki utaramenya kungufu ubundi? Papa, urimo urangutuka. Banza nkwereke, banza nkwereke ukopere. Ugira gutya, wabibonye? Ukongera ukagarura utya, ugahita uzana gutya. Ngaho noneho subiramo, noneho turebe ko wabikoze nk'uko nabikweretse. Kazo, umeze ute se? Ndacya, umeze ute se? Meze neza. Meze neza. Ngaho. Ngaho. Ko wisubirishamo se? Wayisubirishijemo se? Ngaho da. Ngaho da. Ibi se ni ibiki none? Ibi se ni ibiki noneho? Man, warwaye. Man, watwaye. Man, ntabwo uri muzima. Man, ntabwo uri muzima. Kandi wapfuye uhagaze. Kandi wapfuye uhagaze. Ndapfuye. Ndapfuye. Ese man, Ese man, uri sérieux? Uri sérieux? Ndapfuye noneho. Ndapfuye noneho. Uri sérieux? Uri sérieux? Ese man, ubwo nturi kunyinisha? Ese man, ntabwo urimo kunyinisha? Ese man, iwe Ese man, yiwe. Uyu ni Kazone, undi muntu ninde? Uyu ni Kazone, undi muntu ninde? Ndapfuye. Ndapfuye noneho. Ndapfuye. Man, uri muzima? Man, uri muzima? Baba data we. Ye baba data we. Uri muzima? Uri muzima? Uyu ni umuzimu. Uyu ni umuzimu we.